ni ikihe gihe gikwiye abantu bakwiriye kurambagizanya mbere y'uko bubaka urugo? Nta mukobwa uzaza ngo gusange kubera ko musomeye muri hane gato 15 ujye ufungura umuntu ubwitisho teme navuga no nta kibazo, buri oya yose bivuye ku Mana. Umuntu umwe yaravuze ngo buri oya yose ikomeza ikaba oya kugeza ubukwe bubaye iba ari ubushake bw'Imana. Kuvuga bakaguhakanira ni amahirwe ubugize, ariko nuvuga bakemera utari tayari ni ikibazo gikomeye. Mwe murabyumva? Aho ngaho niho nibaza ko hanakomeye. Ngiye rwose kuvuga ngo umuntu yagutera indobo ubugize amahirwe, ayo ni amahirwe, ariko nuvuga yego cyangwa ukavuga ngo ndagukunda, ibyo bintu utabimininga, utari tayari kuberinga uwo mutwaro, ni ikibazo. Rero igihe cyiza cyo kurambagiza ni igihe umuntu yumva yiteguye, ni igihe wumva wakarikiratinze cost. Burya mu rushako hari ukuntu umuntu agenda yumva mfite ubushobozi, narubatse inzu, mvuye Harvard, fiance wanjye tubishize hamwe ibintu byose sava. Ariko impamvu dukeneye Yesu mu rugendo rwo kubaka nuko tutazi intorezo ziri imbere, igihe zizakukira nuko bizamera. Mu by'ukuri aho kugira ngo ube n'umuntu udakunda waba ubiretse. N'abadukurikiye bashatse muraza kuza kubona ko ariyo mpamvu ingo zitari mu rukundo zakumuriro. Ahantu hatari urukundo hakumuriro. Ariko hari ibintu ndakuka, nta rugo rubaho hatari urukundo. Urukundo rwo ntabwo ari personal experience. Ni ukuvuga ibintu byose muri dating, mu kurambagiza cyangwa mu kubaka urugo bitari mu rukundo ntibishoboka. Umusore utabanye na Kristo neza kuvuga ngo azabana n'umugore neza ni ikinyoma gusa, nyine ukicaraho, ariko ni ikinyoma. N'umukobwa utabanye na Kristo neza kwicara akavuga ngo azabana n'umugabo neza, ni ukuri biragoye. Yesu ashimwe. Tubahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu mugoroba. Turashimira Imana cyane. Turi mu cyumweru cya gatatu cy'ukwezi kwahariwe umugore mu ihema, umugabo mu marembo. Turashima Imana yacu ko yabanye natwe, kandi namwe turabashimiye mukomeze kudukurikira kuri YouTube channel yacu. Imana ibahe umugisha. Uyu mugoroba rero ntago ndi njyenyine, nitwa Jackie Tunga, ndi member wa Women Foundation Ministries na Noble Family Church, ariko iburyo bwanjye ndi kumwe n'abandi batumirwa badasanzwe kuri teme dufite uyu mugoroba, nayo idasanzwe ivuga ngo Christianity and Dating. Tugenekereje mu Kinyarwanda ni kurambagiza ariko bya Gikristo. Yesu ashimwe. So nagira ngo iburyo bwanjye babibwire ntago ndi njyenyine. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Nitwa Kwizera Emmanuel, nabankunda Yesu, kandi nkaba nishimiye ko mwantumiye Apotre. Imana ibahe umugisha. Merci. Mignonne Kabera, Imana ibahe umugisha. Amen. Nitwa Sylvia, nishimiye kuba hano. Yesu abahe umugisha. Haleluya. Nitwa Pastor Mutagoma Gode, nishimiye kubana namwe. Yesu abahe umugisha cyane. Nitwa Liz Bitorwa, ndi umunyamuryango wa Women Foundation Ministries. Imana iduhe umugisha. Amen. Barakoze cyane, ariko by'umwihariko turi kumwe n'umushumba wacu mukuru wa Noble Family Church na Women Foundation Ministries. Twagira ngo tumusabe aduhe ijambo ry'urufunguzo. Turanezerewe kubana n'abakozi b'Imana, inshuti zacu. Ndizeye neza ntashidikanya ko uyu mugoroba ari umugoroba udasanzwe. Nk'uko babibwiye, turi kumwe na Evangeliste Kwizera, akaba ari umuntu umaze igihe kinini, abantu benshi baramuzi akora uyu murimo cyane cyane muri domaine y'ivugabutumwa, ariko mu buryo butandukanye. Ndabizi neza ko dufite package idasanzwe muri uyu mugoroba. Turi kumwe na Pastor Godin ndetse n'umufasha we Sylvia, akaba Pastor nyine ni umupasiteri, akumwe n'umufasha we, ariko murabibona ko bagifite imbaraga. Murabona neza ko batameze, hari indi myaka ndimo, murabona ko bakiri batoya, bashobora kuinspira abantu benshi cyane muri uyu munsi. Hama turaza kugira umwanya wo kubumva, ariko by'umwihariko nk'uko mubizi tujya tugira umwanya wo gutangira, tukababwira teme cyangwa se tukababwira n'urufunguzo cyangwa se ijambo ry'urufunguzo. Imana ikomeze kubagira neza. Rero turaza kuganira, numvise Jackie abyita ngo kurambagiza sinzi wenda niba ari byo, ariko ndumva ari byo, kurambagiza, dating, ariko se na coachship ajya ntirimo, si ibanza harya, byose ni kimwe, baraza kudufasha. Ariko ni uburyo bwo kugira ngo donc mu buryo bwa Gikristo turebe uburyo
ese mbere yuko tujya muri uru rugendo rwo kubasha kubana, before we do, mbere yuko tubasha kubijyamo, bigenda gute nk'abakristo? Rero murabizi ko by'umwihariko umugore mu ihema, umugabo mu marembo, twabisobanuye mu buryo buhagije, ariko tunasengera abana bacu, dusengera imiryango yacu, twasengeye abana bakiri mu nda, twasengeye abakiri bato. Murabona ko turi gukomeza noneho kino cyumweru, murabona ko twageze ku bageze mu gihe cyo gushingirwa. Rero tugeze ahantu hashimishije ko nabo n'abana, kuko uyu mugabo Abrahamu twagiye tuvugaho akaba ari umugabo wa Sara. Murabizi neza yuko hari ahantu yageze mu itangiro 24 agafata umwanya uhagije. Muzi ko bamaze igihe kinini bari mu ihema ariko batarabona urubyaro, ariko igihe kaza kugera bakabona umwana witwaga Isaka. Ariko murabona ko atarekeye aho, malgré que yaramaze no gupfusha umugore we witwaga Sara, ariko yakomeje guhagarara mu marembo. Abrahamu akomeza kugira umutwaro w'umwana we kugeza igihe yabwiye umugaragu witwaga Eleyazari muri 24 itangiriro, amusaba yuko yajya kumushakira umugeni. Haleluya! Ndumva uyu munsi bishushe kumushakira umugeni mu gihugu cy'iwabo, mu bantu b'iwabo. Iyo tuvuga mu gihugu cy'iwabo mu buryo bw'umwuka uyu munsi, nibaza ko ari nk'umuntu wavutse ubwa kabiri. Isaka bivuga ngo yari akijijwe, agomba kumushakira umufasha ukijijwe. Muzi ko byari bikaze, yabanje kumukoresha indahiro, aramurahiza, mbese bakora nk'ikimenyetso cyo kumurahiza, sinzi ukuntu nabivuga, ni nka dimension intimite bagiranye kugira ngo amutume azagire ntuza yizewe. Ariko muzi ko yagiye, banamusaba yuko yabasha no kurya, aravuga ati sindi burye ntaravuga ubutumwa, kuko icyari kimujyanye kwari kugira ngo ajye gushaka umugeni wa Isaka. Ariko hari ibintu bintangaza byabaye nka bibiri. Igihe yageragayo, ngo yagiye ngo hari ku mugoroba, ku murongo w'10 aho itangiro 24, ngo hari ku mugoroba igihe abagore bagiye kuvoma, cyangwa se abakobwa n'abadamu ngo bajyaga kuvoma nimugoroba. Murumva ko cyari kivunge, bari benshi cyane. Ariko ngo ajya ahantu basohokera. Uyu mugabo yari strategique cyane. Ahantu basohokera niho yagiye, ariko ngo arangije akora n'isengesho. Ntabwo yagiye aho basohokera gusa, ahubwo yakoze n'isengesho. Aravuga ati Mana ya databuja Abrahamu, arasenga. Kwibaza kuki yagiye ahantu basohokera bafite ibibindi. Bivuga ngo yashakaga une femme qui est responsable, cyangwa se umukobwa uri responsable. Ikindi cya kabiri nuko yasenze kugira ngo abashe kubona muri babandi benshi abone ukwiriye, azabasha kugenda atange report yuko yabonye ukwiriye. Ariko Imana ishimwe yuko yahuye n'umukobwa witwa Rebeka ngo yarafite ikibindi. Ni ibintu birebire sindi bubashe kwivugaho cyane. Yari afite ikibindi ngo agiye no ku isoko. Muzi ko yanaje akuhira ingamiya wa mugabo yari afite. Bibaza urugendo bari bakoze, ariko izo ngamiya zari ziremerewe cyane, zinyotewe, aranazuhira, asubira no kuvoma, aragaruka. Singiye kuvuga byinshi, ngo yari umukobwa w'umwari, ngo yari n'umukobwa w'umunyagikundiro. Haleluya! Elle était belle. Reka mbavuge mu Gifaransa wenda. Hari ukuntu wenda baraza kudufasha bene data, hari ukuntu kugira umuhamagaro rimwe na rimwe, bogiye sinzi mu gihe cyacu twakirijwemo, abapasiteri bajya batubwira ngo mufunge amaso ngo Imana izanye n'icyo ngicyo. Amen. Ariko mu by'ukuri ntacyo byatwara rwose. Imana ikugiriye neza ikaguha umuntu w'umuhamagaro, ariko na wa wundi wishimira. Mu Gifaransa ndavuga ngo admirer, je ne sais pas, quelqu'un que tu admires, ariko nanone uvuye ku Mana. Ariko byaragenze neza, biza kuba réussi. Rero wavuga uti noneho uyu mugoroba umeze ute? N'umuriro rwose, bimeze neza cyane. Baraza kutuganiriza, batuganize ku rugendo rwo kubasha kubaka. Hariya mu Baheburayo 3 ku murongo wa 3, cyangwa se uhereye ku murongo wa 4, haravuga ngo abantu bubaka amazu, umuntu ashobora kubaka inzu, ariko ngo Uwiteka niwe wubaka byose. Umuntu, donc a house is built by a man. Umuntu ashobora kubaka inzu, ariko Uwiteka ngo niwe wubaka byose. Muri byose ntabwo ari inzu gusa, ni byose, ni caractère, ni ibintu byose bikwiriye, niwe wubaka byose. Aho ngaho bagakompara umugabo witwa Mose ndetse na Yesu. Bakavuga ngo Mose ngo yari umukiranutsi ngo mu nzu y'Imana, donc yari umukiranutsi mu nzu yose. Ariko Yesu ngo aje, haleluya, ngo we aza ari umwana anakiranuka mu nzu. Ariko ngo Mose yari umugaragu mu nzu, malgré ko yakoraga byiza agakiranuka, ngo yari umugaragu mu nzu. Ariko Yesu ngo yari umwana, donc he was a son in the house. Ariko Moses was a servant in the house.
ariko hagahita hamanuka hepfo, ubwo ni Hébreu 3 uhereye kuri 3 kugeza kuri 6 hepfo hakavuga ngo Yesu ngo niwe comment dire niwe sinzi terme nakoresha, niwe ngo he's the builder, niwe mwubatsi w'ayo mazu, hakagaragaza ko ayo mazu ari twebwe, natwe ubwacu turi ayo mazu. Bivuga ngo ari umukobwa ari umuhungu bagiye kubana, agomba kuba ari amazu yubatse, donc agomba kuba ari amazu, ariko inzu ishobora kuba itaruzura neza, ariko ikagenda ishigwaho utuntu duke duke, ariko Bibiliya twita ko turi amazu. Wajya nanone muri Luka 14:28 hakavuga ngo before avant, donc mbere yo kubaka inzu ngo banza wicare. Kari kantu gateye ubwoba Pastorize, maze imyaka 23 mu rugo, ariko njya nkibaza icara. Uyu munsi yari igihe njya mvuga ngo wasubiza wenda muri 97, haleluya, ndashimira Imana ko nahitamo kabera, ariko nanone hari ukuntu wakwicara neza, ariko muri ya myaka hari ukuntu nyine wabaga utanazi ibyo kwicara, ariko ngo sit fast, wicare, ubanze wicare, ngo nurangiza ngo ubanze ubare dépenses zose, ngo numara kuzibara ngo ubundi noneho ubari cyo iyo nzu, ubundi mu zindi ndimi bavuga ngo tower, donc tour, mbere yuko ubakwa ikintu cy'umunara cyangwa se umudugudu, ngo banza wicare ubara amadepanse, numara kuyabara ngo noneho umenye ujye kubaka uzi icyo bizagukostinga. Niyo mpamvu mubona uyu munsi hari ukuntu umuntu agenda mu rugo akamara yo mwaka, akamara y'imyaka 2, akavuga ngo ngiye kureba. Nigeze no gutaha ubukwe, numva umupapa arahagurutse aravuga ngo mwana wanjye ngo nibyanga ngo inzira hari nukuri rwose, I was there urumva irahari. Ni kuvuga ngo banza wicare ubari bizavamo, ngo kugira ngo harimo kugira ngo ejo abantu batazaguseka nibabona icyo wubatse kitabashije kurangiza, kitarangiye, ngo baguseke bavuge bati wa muntu yatangiye umushinga ariko ntabwo yawurangije. Ntabwo navuga byinshi ko dufite abakozi b'Imana bari butuganirize. Ese navuga itangiro 11 ku munara w'i Babeli bisobanura confused, na hano ngo ni confused noise, ngo irimo voices z'abantu benshi cyane. Babeli, abantu ngo bajyaga iburasirazuba ngo barahaguruka, ngo bafite ururimi rumwe, bafite ibintu byose bahuje, ngo bagera ahantu muri Shinari. Bageze muri Shinari ntibakomeza urugendo rw'iburasirazuba, ahubwo bigumira mu kibaya cy'Ishinari. Bagumyeyo barangije ngo bakora umushinga, baravuga ngo harimo ikintu cyitwa twubake, twibikire, dukora ibi, tuzamure. Ngo kuko bari bahuje umutima, ni ukuri ngo byagenze neza, baratangira barubaka kabisa ko bari bahuje umutima. Ariko hari ikintu numvaga wenda mu byo muri bubaze Evangeliste Kwizera wenda baraza kubisobanuraho. Uriya munara barawuzamuye ngo bafite n'umwete mwinshi, ariko ngo nitwiyubakire, twikorere ibi, ariko ngo bigeze hejuru sinzi ukuntu Imana ngo yamanuwe no kureba ibyo bintu bari kubaka. Imanutse, ndiho ndavuga inyubako, imanutse ngo isanga kabisa bari ready, bariho barubaka, bariho bariyubakira. Hanyuma ngo ishyiraho ikintu cyitwa kavuyo, sinzi ndoko akantu ko gutandukanya indimi. Hanyuma ngo ya nyubako ihera ku uwo mwanya irahagarara. Hari igihe n'ukuri dushaka kubaka, turi abantu beza, turi abantu basobanutse, abantu beza bubaka kandi badafite Yesu pe, bakagerageza. Ariko aba bantu barubatse bariyubakira, ariko bigeze kuri top, ntabwo byasenyutse biri hagati, ariko bigeze kuri top kubera ko biyubakiye. Ngo bubatse ngo mu cyimbo cy'amabuye, ngo bakoresheje amatafari, itafari rirameneka ariko ibuye ntabwo rimeneka. Ariko bigeze hejuru kuri top ngo birasenyuka, n'umudugudu ngo nayanyubakira hagarara, ibibaye irahagaze kuko ngo indimi zatandukanye. Nibwo ujya kubona ukabona abantu bagiye kubana rwose ari imfura, ari abantu badasanzwe, ariko kubera ko batabashije kubanza wa wundi the builder of the house, wa wundi nyiri nyubako, architect. Biravuga ngo icyubahiro cy'iyo nzu nubwo mu gihinzu ngo ariko kwicyubahiro hariya mu Baheburayo 3 ngo ni nyiri kuyubaka. Rero nagira ngo mbasabe nukuri dukomeze dufashe dusengane kugira ngo abana bacu nibigera kuri top bitazabasha guhungabana, kuko hatabanje wa wundi nyiri kubanza, tutazisanga ejo ari amatafari byakabaye amabuye. Imana ikomeze kubaha umugisha, ibagire neza muri byose mu izina rya Yesu, amen. Cyane Apostle, mu bintu sorejeho byo kugera kuri top bikagwa, binzanye ku kibazo numva nabaza Pastor Godin. Nk'umukristo, nk'umukobwa uri mu ihema cyangwa umusore uri mu ihema, akwiriye guhitamo uwo babana agendeye kuki? Mu yandi magambo, ni izihe kritere zikwiriye? Ninde nemerewe
kurambagiza, cyangwa ninde musore nakemerera ngo dutangirane urwo rugendo rwo kubana? Sindi bube straight, murabyihanganira, sindi bube umuntu uri buvuge ngo ngiki, kubera ko ni byiza ko iyo umuntu agiye guhitamo ahitamo ibintu byinshi, ariko reka tuvuge iby'ingenzi. Iby'ingenzi ukwiriye kubanza kwanza wowe mu mutima wawe ukamenya uwo uriwe, kuko uzahitamo umuntu mwenda gusa, kambyite gutya, cyangwa se n'abagukunda bakururwa n'ukuri. Rero ni byiza kuhitamo bitewe n'uwo wemera, uwo ufitanye nawe umubano wa mbere ni Yesu. Iyo umuntu wese ufitanye umubano na Kristo neza, uvuga ngo mbanye na Kristo neza, ukwiye guhitamo undi muntu utazamwigizayo muri wowe. Sinzi niba abantu bashobora kubyumva neza, kuko umubano wanjye na Kristo, habaye hari undi muntu winjiyemo akawigizayo, nibaza ko ibintu byose ntacyo twaba tugezeho. Reka duhitemo dushingiye kuri Kristo. Kristo muri jye abasha kunyinjizamo, kuko nzahitamo azaza akurikiye wa muntu ubanye na Kristo neza. Reka umusore utabanye na Kristo neza kuvuga ngo azabana n'umugore neza, ni ikinyoma gusa, nyine ukicaraho, ariko ni ikinyoma. N'umukobwa utabanye na Kristo neza kwicara akavuga ngo azabana n'umugabo neza, ni ukuri biragoye. Ubushuti bwanjye n'uwundi uwo ari we wese mbere, n'ubwiza bwe n'ibyo ari byo byose nakunda, bikwiriye gushingira kuko nkunze Imana. Iyo udakunze Imana, ibindi byose umuntu ashingiraho birafedinga, bigenda bishira. Ndashaka mpinira aho ngaho, aho tubanze dukunde Kristo, noneho n'undi tuzamukunde, ariyo kiriteri ya mbere dushingiyeho. Amen. Urakoze Jack, nyemerera nanjye mbaze mpereye ku kibazo pastor tubwiye, mbaze umukozi w'Imana Kwizera. Hari abantu benshi badukurikiye b'abajene bari mu ihema, bari mu nzu y'Imana, barakijijwe nk'uko pastor tubwiye, bamaze kugirana ubusabane na Yesu, bamufite nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwabo. Ariko hamwe n'ibyo barifuza abantu bafatana urugendo rwo gushaka, kubaka urugo. Wagira nama ki umujene udukurikiye wakiriye Yesu nk'umwami ndetse n'umukiza w'ubuzima bwe, hanyuma akaba yifuza gushaka, ariko ibyo ashaka uwo muntu ntabwo arimo kumubona mu ihema, ntawe urimo, avuga okay, ndashaka tuvuge umusore, ndashaka umukobwa ukijijwe, barimo, ariko hamwe no gukizwa hari utundi turimo kongeraho. Kavuga ati wenda ufite uburanga bumeze gutya, ufite umuryango umeze gutya, ukomoka aha n'aha, uwo muntu akamutegereza ntamubone. Wamugira nama ki? Ese yajya hanze kumushaka? Ese yaguma mu ihema agategereza igihe kingana gute? Wamugira iyihe nama? Cyambere ndabashimira ko mwarateguye kino kiganiro, kubera ko urebye statistique za divorce ziriho ubu ngubu, ababikurikiye bavuga ko divorce mu Rwanda kuva muri 2018 2019 tugeje kureba za 2020 bemeza ko rizo zabaye nyinshi, kuko abagabo n'abagore bagumanye mu nzu igihe kirekire. So wabigiyemo atakomeye ntabwo guma mu rugo yari kumushobokera. Bavuga yuko n'abantu bamwe basigaye basaba gusujya ku kazi kuko ataguma mu rugo. So ariko uyu ugereranije 2018 na 2019 divorce zikubye inshuro zirenze 150%, no kuvuga zikubye kabiri birarenga. Abantu rero bemeza ko impamvu za divorce nyinshi ziriho ubu nuko abantu bagiye mu rushako batarateguwe, batarabiganirijwe. Kubona rero tuganira ikiganiro nk'iki ni amahirwe akomeye arenze n'abajya gushaka, ahubwo no kubaka ingo muri rusange. Ikibazo warumbajije rero kivuga umuntu ukijijwe akaba afite umukobwa cyangwa umuhungu runaka ashaka, ariko yareba agasanga mu ihema cyangwa hafi ye. Umuntu umwe yageze kumbwira kera, arambwira ati gaburi umugore uzashaka ntaba ari kure, ataba ari muri fellowship. Narabisetsa, ariko maze kubona ko 95% buriya abantu barongora abantu babana ahantu hafi aho ngaho. Buriya umuntu muhurira mu ndege ne bakizira kango twahuriye mu ndege ngo naringiye hano kuri stade duhura teze taxi ni nke. Rero ukamushaka muri fellowship ukamubura.
icya mbere icyo kibazo cy'ibibazo bitatu. Icya mbere harimo ikintu bita gutegereza. Buriya impamvu ituma abantu benshi duhubuka mu bintu byo gushaka ni uko abantu bibwira ko urugo bagiye gushaka ruzamara imyaka mikeya. Buriya umugabo n'umugore babana imyaka myinshi. Ni poroje imwe pasiteri yavuze, bisaba kwicara ukitonda. Niyo mpamvu iri bivuga gutegereza. Rero prinsipe ya mbere ni iryo jambo ryitwa gutegereza. Hari abarokore bamwe bo mu idini rimwe abantu benshi batuzi bakunda kuvuga ngo nicaye muri tegereza. Ari ijambo ryanditse mu Bafilipi igice cya 4:6 rivuga ngo ntihakagire icyo wiganyira, don't be anxious, ngo ahubwo ngo ikintu cyose ukeneye ukimenyesha Imana. Mu cyongereza ngo present your request to God. Buriya aho hantu wicaye utegereje, niba warabwiye Imana your request, niba warabwiye Imana icyo ushaka, nizo mbaraga zo gutegereza. Kenshi hari igihe abantu bategereza ariko bagakuramo kwiringira Imana. Niba wiringiye ko icyo wasabye Imana, Imana izakiguha, komeza nyine utegereze. So niba ntawe uhari ntabwo yari yaza, azaza. So nta formule. So formule ya mbere yo gutegereza rero ni ukuvuga ngo utegererezanije iki. So ese utegereje, ubwo hari abantu bategereza bahaye Imana nk'iminsi, akavuga ngo nibirenga imyaka 2, nibirenga imyaka 3. Ariko muri experience y'ubuhamya bw'ibintu byo gushaka, ibi bintu ntibigira formule. Hari abaryamba bakerekwa, haravuga ngo nisohoka mu rusengero nzabona umukobwa wambaye ikanzu y'umutuku. Ibyo sinjya mbigiramo abantu inama, hari abo bikora nabo bidakora. Ariko igikora ni kimwe, ni ukuvuga ngo umugore cyangwa umugabo tuzabana mutegereje avuye ku Mana. Imana yonyine nishobora guha izo mbaraga zo gutegereza, kuko adahari ntabahari. Icya kabiri ni ibyo wifuza. Ijambo bavuze ngo ni ibyo wifuza. Hari utubazo tubirongera ngo abantu bafite ibyo bifuza bajye bibaza. Umuntu amenya ibyo yifuza ku ihe myaka mu rushako. Hari igihe kera ntarashaka nyiri muri fiançailles, nanjye nari mfite ibyo nifuza. None nshatse nza gusanga ibyo nifuzaga nsanga byari toto, nsanga byari ibintu by'abana. Biragoye kubwira umuntu utarashaka ko ibiba nyuma yo gushaka bitandukanye n'ibyo muri fiançailles. Buriya umugore arenze amafoto, umugabo arenze umuntu mwenda kureshya. Ariko iyo utarabijyamo uraba mwebwe mwana uko mwababonye, kuko imyaka muzamarana, experience muzanyuranamo, ushobora gusanga ibyo wifuza nawe utarabimenya. Niyo mpamvu ibyo wifuza nyakuri ni Imana ibizi. Rero nkaba ngira inama abantu cyane cyane bari mu bintu bakiri mu kurambagiza, bari muri iyo process yo gushaka kurambagiza, nibyo kugomba kugira ibyo wifuza. Hari umugabo umwe w'umukozi witwa Yongicyo yanditse igitabo aravuga ngo icyo ushaka Imana ujye ucyandika, ugishushanye, uvuge n'amabara. Nibyo koko, nta muntu urongora umuntu adakunda, turaza kubigarukaho. Ugomba kubwira Imana. Niba ushaka umugabo muremure, bwira Imana uti ndashaka muremure. Niba ushaka mugufi, bwira Imana. So bwira Imana ibyo wifuza. Ariko Imana izadutangaza, kuko Imana iguha ibyo wifuza ariko n'ibirenze ibyo wifuza. So ibyo wifuza rero nabyo ahangaha harimo na aspect y'Imana. Hanyuma icyanyuma, iyo adahari wireme ibidahari. Ihangane wireme ibidahari. Wenda ibyo tuzaza kubigarukaho nyuma tubiganira. Ariko buriya urugo n'amatungo umuntu abihabwa n'ababyeyi, ariko umugore mwiza n'umugabo mwiza ni Imana imuzana mu ihema. Hari igihe buriya dukora uruhare rwacu tugarakura n'uruhare rw'Imana. So mureke dukora uruhare rwacu, urebe ushima ukunda, iko pastor abivuze, ukunda Yesu, ubundi utegereze. Ariko wenda ibindi tuza kuvuga, hari abategereza bagatinya no kuvuga. Niba ari ngombwa kuvuga uvuge. Kameme nta mukobwa uzaza ngo gusange kubera ko musome muri hane 15 ujye ufungura umuntu bwitije teme navuga no, nta kibazo. Buri oya yose bivuye ku Mana. Umuntu umwe yaravuze ngo buri oya yose ikomeza ikaba oya kugeza ubukwe bubaye, iba ari ubushake bw'Imana, ibigira ngo utayoba. So turaza kubigarukaho, byarukuye gusa ko dutangirira. Ariko iri jambo ryo mu Bafilipi 4:6 rirakomeye. Ntihakagire icyo mwiganyira. Muri buri kintu cyose ukennye, present your request to God. Bwira Imana icyo ushaka. So niba wizeye ko Imana iriho, Imana izaguha umugabo n'umugore ushaka mu gihe gikwiriye. Imana iguha umugisha. Mu byo uvuze none nkuhema ikintu ni experience. Ngewe ndi mu itorero, nyoboye urubyiruko. Hari ibibazo byinshi bijya binzaho. Umuntu akaza akakubwira ati reka dusengane, dore list nahaye Imana. Ndashaka umuhungu ukijijwe. Birumvikana turi mu nzu y'Imana tuba dushaka abantu bakijijwe. Ati ndashaka umuhungu ukijijwe, ndashaka umuhungu umeze gutya, wizeye amashuri, uri ufite finance stable, bimeze gutya na gutya na gutya. Hashira igihe mufasha amasengesho akaza avuga ati uzi ko nashubijwe,
hari umuntu waje aranyaprokinga kandi ya lisiti natanze imbere y'Imana yose ndabona biriho, ariko hari ikintu kimwe mbura, ndumva umutima wanjye utamukunze. Nanone ndasaba kugira ngo mu magambo makeya uwo muntu wamubwira iki? Ese biterwa n'iki kugira ngo dutange ibyifuzo imbere y'Imana nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira, twizeye neza ko Imana idusubiza, ugategereza wa muntu akaza kumva mu mutima ntabwo birimo kuza. Urakoze cyane, Imana iguha umugisha. Reka icyo nkivugeho, ariko manze mvuge kano kantu. Buriya mu buzima hari ibintu bita experience personnelle n'umwuka wera. Ni ukuvuga ukuntu narambagije nje nkabibwiriza mu rusengero, ntabwo ari doctrine, ni personal experience. Wabyumva ukavuga ese burya yabanje wenda yandika mu gatabo arashushanya, ariko ntuzabifate nka doctrine. Wakomeje ukaduha ubuhamya gatoya. Rero turaza kubigaruka muri nyuma, ariko icyo nashaka kuvuga personal experience muri ibi bintu byo kurambagiza ntabwo ari doctrine. Ariko hari ibintu ndakuka, nta rugo rubaho hatari urukundo. Urukundo rwo ntabwo ari personal experience. Ni ukuvuga ibintu byose muri dating, mu kurambagiza cyangwa mu kubaka urugo bitari mu rukundo ntibishoboka. Kubera ko urukundo ni ibintu ntabwo ushobora kudisikita. Ntabwo ushobora kuvuga ngo ariko uyu mukobwa tugiye gushyingirana ku wa gatandatu muri Noble Church simukunda ariko ngiye gupfa kujyayo. Oya, niyo mpamvu bongera gusubirishamo kabiri, bati ongera uvuge. Mu by'ukuri aho kugira ngo ube n'umuntu udakunda waba ubiretse. Rero umuntu wese uzi ko ari kurambagiza umuntu cyangwa se wenda uwo niba mwaramaze kubana byo n'indi nyigisho, ariko niba uzi kubana n'umuntu ugiye kubana umuntu udakunda, banza uhagarike wishakashake mu rukundo. Kubera iki rero? Mu Bakorino ba mbere igice cya 13 umurongo wa 4 ku murongo wa 8, Paul avuze ngo nubwo natanga ibyo ntunze byose ngo bihabwe abakene, nanjye ubwanjye nkitanga ngo ntwikwe, ariko singira urukundo nta kiba bimaze. Can you imagine iyo level ya commitment? Ngo naho natanga ibyanjye byose ngo ntwike. Urumva muzumva umuntu akubwira ngo kameme naretse abakope 6 ndakwemera. Oya, niyo wowe wararetse n'ijana utankunda, ni condition. Hari n'abantu turaza kwereka mu kanya avuga ngo iwacu twabanye batagushaka. Hari abantu baba bari kuburana mu rugo akazavuga ngo uzi ukuntu nagushatse wanyu bandwanya. Oya, ntawe wihuriye ibyo ngibyo. Baravuga ngo nubwo natanga ibyo ntuze byose ngo bihabwe abakene cyangwa nanjye ubwanjye ngatwikwa, ariko nta rukundo mfite nta kiba bimaze. Hari utuntu rero nanditse ahangaha kugira ngo mvuge vuba yavuze ni ibintu 15. Ibi bintu 15 n'abadukurikiye bashatse muraza kuza kubona ko ariyo mpamvu ingo zitari mu rukundo zakumuriro. Ahantu hatari urukundo hakumuriro. Mwumva icyo Paul yavuze, ubuzima burimo rukundo. Yaravuze ngo icyambere ahantu hari urukundo nta muntu urukundo rurihangana. So buriya ntushobora kuba n'umufiance muri dating mudakundana. Ni bya bindi mupfa ngo waryamye utampamagaye. Buriya abantu bavuga ngo waryamye utampamagaye, nakoresheje WhatsApp 2:00 none bigeze 6:00 utaransubiza. Cyangwa kuki waje mu kuzi wambaye karaga kapantaro uzi ukuntu nkanga. Ahantu hari urukundo rurihangana. Abantu ahantu muzabona fiançailles zirimo parapara wa mugani ni ahantu hatari urukundo. Icya kabiri, urukundo rugira neza. Iyo umuntu agukunda agira neza. So ni gute wajya muri dating utabana n'umuntu ugukunda? Icya gatatu, urukundo ntirugira ishyari. Icya kane, ahantu hari urukundo nta muntu wirarira. Urabizi bino bintu byo kwirarira mu bintu bya fiançailles nibyo bintu bya mbere bitwiki. Gatanya kungu uti nara applying green card. Green card abantu bategeza imyaka 15. Uyamubwira uti tuzibera gasyata cyangwa twibere kimihurura. Ariko ni wirarira kubera iki? Iyo ukunda umuntu ntabwo wirarira. Abantu bose mubona muri fiançailles birarira ntabwo baba bakunda. They don't live, they are not genuine. Icya kane, ntabwo rwihimbaza. Ahantu hari urukundo ntirukoze isoni. Icya karindwi, ntirwikanyiza. Hari umuntu umwe ngo w'umugabo yabwiye umugore aramubwira ati yewe umugore yaramubwiye ngo umugore yabwiye umugabo aramubwira ngo tumeze nabi. None aramubwira ati ngiye meze nabi niko nteye. Kwa kundi umuntu avuga ngo niko nteye, aramubwira ngo uzabaze na mukuru wanjye utuye ku Kimisagara nawe niko ateye. Noneho umugore aramubwira ati mwembe muteye nabi.
rero hano hari urukundo, nta muntu wikanyiza. So kubera umwanya reka mvuge vuba vuba, urukundo ni rwivumbura. Muzareba abantu bivumbura. Hariho personality zimwe zisanzwe, ariko buriya hari abantu usanga fiança y'imyaka 3 bahura mu kwivumbura. Reka mbwire n'abantu bubatse ingo, kumara iminsi nutavuga mu nzu iwawe, uri wubakanye n'umugore cyangwa wubakanye n'umugabo, umugabo ugaceceka, mama kutavuga, babihorera. So, kwivumbura buriya ni sinyano atari urukundo. Icyanyi Paul yavuga ngo ntirugira inzika. Biriya muzabyumva, buriya bintu by'inzika ni ahantu atari urukundo. Hari abantu iyo bagiye kuvuga muri fiançailles cyangwa se muri marriage bahera muri past, n'ubundi ni kwajya n'undi urakererwa. Kuki uhera muri past, hera muri present ujya muri future. Hari imvugo isenya za fiançailles, inasenya n'ingo y'abantu bahora inzika, akakabika ahantu yajya kuvuga kugira ngo akumvisha agahera kubya ahantu hari urukundo rurababarira, hanyuma akavuga ngo ntirwishimira ibi ku abandi bakora, rwishimira ukuri, rwihanganira byose, muri byose rukemera Imana, urukundo ruriyumanganya. Icyanyuma avuga Paul yavuze ngo urukundo ruzahoraho, ibindi bintu byose bizarangira. Nibyo hano bapasi baza kutubwira mu kanya muri experience yabo. Buriya imyaka fiançailles myinshi tuvuga ibaye 7, ariko uzabana n'uwo muntu imyaka 40. So ibindi bintu byose birashira, fresheri zirashira, akazi izindi z'ubundi bwoko, ariko urukundo rwo ruzahoraho. So rero ikibazo cyawe mbare navuze ibintu birebire. So nta rugo rubaho rutaba mu rukundo, nta indicateur izakubwira ko ibyo urimo bigomba guhagarara ni igihe bitari mu rukundo, ariko urukundo narwo hari igihe rugenda ruza buhoro buhoro, turaza kuza kubivuga. So Imana ibahe umugisha. Amen. Imana ibahe umugisha. Amen. Madame Sylvia, mbere yuko Pastor aza, nibaza yuko wari ufite abantu benshi, abasore benshi wenda bakurambagizaga, ariko wari no mu ihema urasenga ubaza Imana. Ni gute wahuje ubushake bw'Imana n'ibyifuzo byawe kugira ngo ejo wenda utiyobora? Wamenye gute ko he is Mr. Right, niwe ukwiriye, niwe mutware wawe? Amen. Murakoze cyane. Ntabwo najya kure y'ibyo abandi bagiye bavuga, ariko according to my experience, umuntu anyura mu buzima butandukanye, ariko ikintu gikomeye cyane ni uburyo nari mbanye na Mwuka Wera. Buriya hari ikintu abakobwa, wenda ubwo nirwo ruhande ndi bugarukeho, hari ikintu gifasha. Buriya ikintu cya mbere yuko uza no kurambagizwa ni buryo cyubanye na Mwuka Wera, ni buryo cyubanye n'Imana. Hari ukuntu ubundi twajyaga tubyumva bene ayo magambo, ukumva nayo abantu wenda bakijijwe cyane bakabya ibintu by'Imana, ntabwo ari abantu b'abasirimu, ntabwo ari iki. Ibyo ni ibintu bitandukanye. Kubana na Mwuka Wera cyangwa kubana n'Imana, ubundi mbere y'ikintu cyose, kuba icyo bavuga singleness ni uburyo ubanye n'Imana. Ubu ushobora kuba uri single ariko utari wenyine, ubanye n'Imana cyane. Noneho niho cya gihe ubu amarangamutima yawe, ubushake bwawe, ibyifuzo byawe n'ubundi biba biturutse kuri Mwuka Wera, kuko wowe uburyo ubanye nawe n'icyo wifuza, ntabwo ari wowe ukiyobora. Ngira ngo niko Mwuka Wera ayobora mu muntu, ntabwo ari wowe ukiyobora. Hari ibintu birenze gutekereza umugabo w'inzobe cyangwa wirabura hari igihe urenga ibyo ngibyo pe. Nabyo ni byiza, nabyo urabivuga ukabyifuza ukabibwira Imana, ubwo buzima bwose bw'abakobwa umuntu abunyuramo. Ariko njyewe cyane ikintu nakwigisha abakobwa kandi gifasha ni ukuba mu nzu y'Imana cyane, ukabana na Mwuka Wera. Kubana na Mwuka Wera birenze kuba ndi umuririmbyi, kuba ndi protocol, kuba nza nkaririmba nkakora ibintu bigaragara. Nyuma yaho iyo mvuye aho ngaho, muri njyewe imbere, uwo muntu wanjye w'imbere Mwuka Wera aramutegura gute? Noneho icyo gihe iyo attitude yawe imeze gutyo, iyo uri muri field imeze gutyo, n'ubundi ntago mu by'ukuri byari bigoye ko umuntu w'umusinzi ashaka kundambagiza ntago byari gukunda. Ni urugero rutoya ntanze, ni ukuvuga ngo environment urimo n'ubundi niho aturuka. Dushatse twabanyakuri, buriya wattractinga n'ubundi umuntu umeze nkawe. Mu migani haravuga ngo uko umuntu arebana n'amaso ye mu mazi, niko umutima w'umuntu ureba mu wundi. Ntabwo umuntu umeze gutyo ya wenda yaza asanga umukobwa uri mu ihema gutyo. Nubwo turimo kuvuga kurambagizanya, ariko turavuga dating in the tent, kurambagiza ariko mu ihema. Dating y'ukuri, uko witwara, uko imyitwarire yawe y'ukuri. Ikintu cya mbere rero, imyitwarire yawe imeze gute mu ihema?
sibyo? Nicyo kintu gikomeye cyane, kuko iyo ubana na mwuka wera hari n'abakubwira ngo wikwirirwa wenda wikwirirwa uhesitatinga ngo ubwire ngo uzaze ejo nkusubize cyangwa ngire gute. Nawe iyo yatinyutse akaza yes iyo yatinyutse nawe akaza uramubwira uti ntabwo bishoboka, ukamusubiza mu kinyabupfura kandi ko kutamukomerekeje, kubera uburyo ubanye na mwuka wera. Hari ibyo utirirwa, ariko ikintu gikomeye ngewe navuga ni ukuzamura cyane cyane intimacy yawe n'Imana. Ni ukuri ntabwo Imana ishaka kukuvangira cyangwa ngo igukereze cyangwa ngo igire gute, oya, ahubwo mwuka wera uramubwira uyu muntu ndumva amarangamutima yanjye amumezeho gutya. Hashobora kuza abantu benshi, yego, hashobora kuza iyo impamvu mvuga ngo dukwiye kurenga cyane abakobwa na Pastor Liz yakivuzeho, ugakora listi, ndashaka umugabo w'inzobe, umugabo wirabura, umugabo muremure, umugabo mugufi, umugabo umeze gutya na gutya, ufite amafaranga, ufite imodoka, wabaye muri Amerika. Izo liste zirakorwa. Njya numva mu Kinyarwanda bavuga ngo bene abo bantu nibaringa ntibabaho, ariko hari ibintu by'ingenzi umuntu akwiye gushingiraho. Ikintu cya mbere ni umugabo ukurikira Imana. Uwo muntu uje kukurambagiza afitanye we intimacy imeze gute n'Imana na mwuka wera. Umugabo utazakunda Imana ni ukuri ntabwo yagukunda urukundo nyakuri. Niyo mpamvu Apostle yavuze ngo ibyo bintu birubakwa, bikubakwa, bigakomera, bikagera kuri, byarangiza kuko bidafiteho irindi jambo, bidafiteho iyindi base nyayo, birasenyuka. Nibyo twirirwa tubona buri munsi. Urakoze cyane. Wenda nkunganiye gatoya, bombi yego bafitanye ubusabane n'Imana, ariko ntabwo rwose ari abasinzi, nta nubwo ari abantu navuga ngo ntibakijijwe, ntibemera Yesu. Ariko ni gute nk'umukobwa menya ngo ni pastor, ntabwo ari runaka, nubwo bose bakijijwe, nubwo bose bujuje wenda ibyo nifuza, ariko how do I get to know niwe Imana yangeneye mu bushake bw'Imana, atari amarangamutima yanjye? Icyo kintu nicyo ushaka kuvugaho nanone. Iyo umeze gutyo, amarangamutima yawe n'ubundi navuga abayomatanya na mwuka wera, hari igihe kuko baba bahari, ariko wowe ukihinira ukavuga se Claude ameze gutya, iyo feeling mufiteho zimeze ziti, runaka feeling mufiteho zimeze gute, hanyuma uyu nguyu noneho ukabalance wowe kuko kubaka guhitamo umuntu ni amahitamo y'umuntu ku giti cye. Imana ikagushyigikira, kuko mwibuke na Adamu Imana yamuzaniye Eva iramupresentinga. Eva niwe wamenye ko ari umugore, aravuga ngo uyu ni umugore. Noneho abantu bashaka kukuza imbere, ariko kugira ngo uhitemo ni amarangamutima yawe, ariko cyane ukareba character y'uwo muntu. Noneho amarangamutima ni ryari? Ni cya gihe iyo ndi kumwe na wese numva ameze gute, comparing kuri runaka numva bameze gute. Noneho icyo gihe umutima wawe cyane ntujya ushukana, niwe ukubwiza ukuri. Nicyo kintu numva iyo bameze gutyo, nicyo kintu numva gifasha. Thank you. Uvuga ngo nukurikira uwo ukunda nawe. Cyane arakijijwe, yuje byose, ariko nta mukunze. Oya pe, urukundo rutarimo rwose wikwirirwa unabitekerezaho cyane, wumva nta feelings umufiteho, wikwirirwa urushya umutima wawe, ntago biri ngombwa. Amen. Imana igumugisha. Pastor, ndashaka kubariza abantu badukurikiye, abasore, abakobwa bari mu ihema, avuga ati wenda kurambagiza bikwiriye gufata igihe kingana gutya kugira ngo mbe nizeye neza yuko uyu muntu itazazamuka ngo byongere bigwe nk'uko twakomeje tubivuga. Ni ikihe gihe gikwiye abantu bakwiriye kurambagizanya mbere yuko bubaka urugo? Timeline sinzi niba ihari, sinagwa navuga ngo ni imyaka 2 cyangwa 3. Kurambagiza reka mbicemo ibice bibiri kugira ngo ababirimo babyihuti bashaka kwihuta cyangwa kugenda gahoro babikore. Icya mbere hari ukurambagiza utaravuga ijambo. Abantu benshi ntago aho hantu bajya bahatinda. Abasore baryoherwa no kuvuga vuba, n'abakobwa baryoherwa no kwemera vuba, ariko batatinze kukurambagiza. Kuko kurambagiza nge nibaza ko uwaba umunyabwenge yarambagiza ataravuga, kuko iyo wamaze kuvuga uba wateye intambwe rimwe na rimwe gusubira inyuma bibyara ibikomere. Sinzi abantu benshi bumva bafite ibikomere, runaka yaranyanze, yambwiye oya, ariko ukwiye kubara ukavuga uti ninaga ijambo ryanjye riraza kugira icyo riroba, sibyo? Ntago riri bugende ngo rirobe icyo ntaritumye, sibyo? Abantu rero benshi aragira gutya akanagura urushundura nyine rukazana ubusa kubera ko yavuze kare.
ariko dukwiye gufata igihe. Icyo gihe nicyo Ezra yavuze ati muri waiting time, mu gutegereza ukwiye kuba uri umuntu koko witegereza muri ya fellowship, cyangwa se nanjye nemera ko umuntu ashaka hafi. Iyo ushatse kure ni ibibazo, ariko gushaka hafi ni byiza kuko uritegereza, ukareba abantu. Noneho igihe kwanza wowe ubaye ready ni igihe cya maturity, wumva uri tayari kubearinga uwo mutwaro, nicyo gihe ukwiye kuvuga. Kuko hari abantu najyaga mbona muri segonderi turwana n'abana, umwana akavuga ngo afite yashaka kukwica uri pasiteri, kuko muri segonderi twabaga dukaze, noneho yashaka kukwica akavuga ngo uyu ni fiancé wanjye, ukabura ikintu bikoraho. Noneho urumva agushyize ahantu hagati. Ariko abantu bakwiye gufata umwanya, akabanza akagira level ya maturity, ahantu yumva ari adakeneye atumva. Mbega hari ukuntu umuntu aba yumva natabona girlfriend cyangwa natabona fiancé ari bupfe. Icyo gihe ntabwo buraba tayari rwose. Ukwiye kuba kwicara ukavuga ngo noneho byose ndasetorinze, uwo nkeneye ni umuntu uzaza ataje gukemura ikibazo cyo gufura, ataje gukemura ikibazo cy'amafaranga, ataje gukemura ikibazo cyo kumbwira neza, ahubwo aje kugira ngo noneho niduhura bibe overflow. Sibyo? Habe ari umunezero urenze uwo nguwo. Kurusha hari abantu bihutira kujya kuvuga ijambo kubera ko arabona gusa kwifurira birangoye pe. Uwo muntu ntabwo akwiye kujya kurambagiza ngo avuge gutyo. So dukwiye gufata igihe, abasore mu nyumva cyangwa abakobwa, dufata igihe cyo kurambagiza tutaravuga. Noneho n'uwo muntu ubanza ukora inshuti. It is good to marry your best friend. Biba ari byiza kurushaho umuntu uzi amakuru ye, utaramubwiye ngo ni ngombwa ko tujyana aha, ni ngombwa ko tubana aha, ni ngombwa ko twifotoza ibigezweho kuri iki gihe. Ni ukuvuga ngo postinge kuri IG, urapostinga umuntu ugasanga dufite abantu bakoze divorce kuri IG cyangwa kuri WhatsApp, byararangiye. Ntago, ariko dukwiye gufata icyo gihe rero. So igihe cyiza cyo kuvuga ngo ninjiye mu kurambagiza ni igihe numva ndi tayari yuko umunsi nzanaga ijambo ryanjye hasi nzabasha kurikurikira, nkarihagararaho, nkarwana naryo mpaka. Kubera ko iyo wavuze nyine wavuze. Rimwe na rimwe ushobora, ari ikintu abantu bavuga ngo nimvuga bakampakanira, nuvuga bakemera se. Nicyo kibazo, sibyo? Kuvuga bakaguhakanira ni amahirwe ubugize, ariko nuvuga bakemera utari tayari ni ikibazo gikomeye. Mwe murabyumva? Aho ngaho niho nibaza ko hanakomeye. Ngiye rwose kuvuga ngo umuntu yagutera indobo ubugize amahirwe, ayo ni amahirwe. Ariko nuvuga yego cyangwa ukavuga ngo ndagukunda, ibyo bintu utabimininga, utari tayari kubearinga uwo mutwaro, ni ikibazo. Rero igihe cyiza cyo kurambagiza ni igihe umuntu yumva yiteguye, ni igihe wumva wakalikuletinze cost, bya bintu byose wabyicariye, urabibarura uvuga uti noneho bino bintu reka mbijyemo. None nubijyamo rero nta gusubira inyuma, uba ugiye nyine kubera ko wamaze gufata uwo mwanzuro. Abantu rero naho ngaho ngira ngo bijya bigoranira, kubera ko abasore benshi bicaye mu kintu cyo kuvuga uriya mukobwa namukunze reka mubwire, hanyuma uriya muhungu nawe namukunze reka mwemerere. None ugasanga umwemereye ariko utari tayari. Dufite abantu rero level ya maturity rero ntabwo navuga ngo imara imyaka 2 cyangwa 3. Igihe cyose umuntu abaye mature ya attracting abandi bari mature. Igihe utari mature nyine ibintu byose ugezemo bipfa birakurushya just. So level ya maturity izanwa nuko umuntu yicaye akabara agakalkulatinga cost. Niyo mpamvu ntabwo navuga hari abantu bafite imyaka 40 batarashaka, abandi bafite 50. Ni ukuvuga arategereje ko yumva ibyo byemezo bihamo muri we. Ariko hari undi wenda wafashe imwanzuro afite imyaka 17 aravuga ati okay, ngewe uku nguku nabifashe nabivuze gutya, ngiye kubaka, kandi barubatse. So level ya maturity rero si imyaka runaka, nubwo wenda mu bijyanye n'amategeko hari imyaka twemera mu Rwanda umuntu akwiye kubijyamo. Nkibaza ko n'ababyeyi baba bakwiye gufasha abana
ukamuba hafi akabona guidance, ukamubwira uti ntuzajye muri ibi bintu, ntuziyangaje kuvuga ijambo nk'iryo utari tayari. Ariko hari abantu bamaze kubwira abantu ko babakunda kandi baracyari mu nzu kwa se, ntafite umurongo ufatika, ariko yirirwa arushya abana b'abandi. Rero tube abantu ushaka gukizwa neza. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo mu Baroma ibice 12 ravuga ngo mutange imibiri yanyu y'ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Noneho nuhagarara muri yo aho hantu wumva kabisa utazarushya mwene so, uvuga uti noneho okay, uyu muntu nabanje kwiha Imana, noneho reka nihe na mugenzi wanjye. Ariko abantu benshi rero ari ukwiha Imana birabananiye, noneho agashaka ngo yihe runaka kandi nta cyo agiye gukora, nta kintu ari amarangamutima ntazamukomeza, ari ibindi byose mbega bikaba ikibazo. So Pastor, wenda twembi turi ready, turi mature, icyo cyemezo rwose nagifashe, ndumva ndi na ready kuzakigumaho. Yego. Natangiye urugendo rwa fiançailles n'uwo nifuza kuzabana nawe. Hagati aho ngaho ese twakundana ukwezi kumwe tukabana? Ese hari imvugo ivuga ngo iyo bitinze birapfa? Yego. Sinzi nicyo nashakaga, wenda munadufashije igihe mwamaranye mutubwire experience yanyu. Reka mbwira abantu ko hari ukuntu abantu bavuga bati reka mubwire vuba hatagira no mu ntanga, nabo babaho batagira umunanga, bigasa no kumwibikaho bukiri kare, mbe mufite kabisa hafi yanjye. Ariko njye sinigeze ngira hari kuri jyewe, ubwo ni personal experience, ntabwo nigeze numva nakwihutira kuvuga. Hari umuvandimwe umwe wanjye yaranshekeje, yaje mu Buhinde dusangayo, abona abakobwa benshi beza bakata baramuseriva, abo akundamo umwe. Arangije avuga ati runaka kweri wowe ubona utari mwiza? Namubwira nti ni mwiza. So what next? Ndamubwira nti nta next ihari, ngewe mfite ibindi nkirimo. Ni ukuvuga ngo maze kugera aho mbona ibyanjye mbirangije, nibwo natuye akanwa kanjye mbwira umuntu, ndamubwira nti naragukunze, nagufiteho igitekerezo iki n'iki. So tubanzi, nta handi nihisha, ukunzi hashize iminsi. Twari tumaranye imyaka myinshi muri university ariko ntaravuga kandi mubona abantu bajyayo bagatereta nkabimenya, bakaza bakangisha inama nka pastor, nkababwira uriya mukobwa nanjye mu bantu nabashimira ni sawa, ariko ngewe ntarafata umwanzuro wo kugira ikintu mvuga. mbibona mwe murabyumva, mbibona ariko simfata uwo mwanzuro. Kubera iki? Navugaga sinshaka gufata umwanzuro mpubutse, ahubwo ndashaka mbanze mbare bya bintu byose. Ese urukundo rwamaze kuzura? Ese ibindi byose byamaze kuzura? Noneho nzagende ku buryo nimu presentinga project akayihuza n'izindi zose azi, iyanjye igomba gucamo uko byagenda kose. So ari igihe abantu bajya gukora ibintu nyine batabibaza, ariko ni byiza kubara, ukabara, wabona bitanakunda ukavamo nta wabimenye. Niko Yosefu yageze. Yosefu yumvise ngo Mariya aratwite, muzasome neza, ngo yigira inama yo kumubenga rwihishwa nta wundi muntu ubimenye. Ariko abantu benshi hano uwababenga twarara tubimenye benshi. Kubera iki? Ibyose biri hanze, bamaze kuvuga amagambo utabara, ku buryo anatwite twavuga ko ari we wayimuteye, ntabwo twavuga ko ari Mwuka Wera. So ni ikibazo rero. Aho rero ni ngombwa ko umuntu amenya ngo noneho ngewe ngeze igihe cyo kuvuga koko, ngeze igihe cyo kuvuga, nahuje umutima wanjye, nawuhuje na Mwuka Wera, nawuhuje n'urukundo, nawuhuje n'ibya bintu byose. Yewe naranabaririje, anarabarije, kuko Bibiliya ntihagije kuvuga gusa ngo namukunze, twahuriye ahantu ni mwiza namukunze. Koko abantu ibibazo bafite birenze kuba wamukunze, biranarenze. Urukundo ni rwiza, ariko hano hanze hari n'ibindi birenze urukundo. Hari abantu benshi akubwira ngo I love you but I can't stand you.
kubera ibintu runaka bindi. So ni ikibazo rero gikomeye. Rero ni ngombwa ko tumenya n'ibintu byinshi. Kurambagiza rero hahandi imbere utaravuga niho honyine ufitiye amahirwe yo kumenya details z'ibintu bitazakugonga amaherezo. Ariko iyo wamaze kuvuga nta kindi. Ubundi iyo wamaze ubuse icyo yavumbura ubu ngubu tubana nicyo kunyangira cyangwa nicyo kwihanganira. That's all. Icyo wavumbura nakubwiye ngo ndagukunda si icyo kuba ukinyanza, ni icyo kwihanganira. Ariko icyo yari kuvumbura mbere ntaravuga rwose yari kuvamo akambwira ati mwene da ntago bikunda bya burya ntibikunda. Sibyo, kubera ko yafashe ururimi rwe yirinda kunaga ijambo rye hasi. Kandi amagambo y'abizera Imana n'ukuri no kuvuga ngo ndagukunda si ikintu cyo guta ahantu hose umuntu abonye. Ukwiye kukivuga uzi ko wagihagarara. Ijambo ry'Imana riravuga ngo umukiranutsi icyo yarahiriye naho cyamugirira nabi ngo ntago yivuguruza. Murimo murabyumva? Icyo yarahiriye, kandi ndahiro no kugenda ukicarana n'umuntu noneho kamubwira ngo urabizi mu bakobwa bose nabirebye kuri kaminuza iriho abantu ibihumbi bingahe, none ndagukunda, ese wampa urukundo? Ubwo se uracyabigaruye? Ariko igihe cyo kumwiga rero nicyo nagombaga. Twari duhuriye mu Buhinde imyaka nibyo, nagombaga kumenya iwabo, nagombaga kumenya sako ye, nagombaga kumenya ibyanga, ibyo akunda, buri kintu ntaravuga ijambo nkasobanukirwa ibyo bintu byose. Noneho narangiza nkavuga ese bino bintu nzabibasha, noneho mvuge. Ariko abantu benshi bavuga batabaza ibyo benshi. Imana rero dufashe tubashe gusubira mu kurambagiza by'ukuri. Kurambagiza by'ukuri si ukuvuga ngo nagukunze, no. Kurambagiza by'ukuri ni ukumenya step y'umuntu uwo ari we wese ariko utaramubwira ijambo. Imana ibamugisha. Imana iguhe umugisha cyane. Abajeni bari mu ihema badukurikiye, kurambagiza no kubwira umuntu ngo wamukunze, kurambagiza gucetse, kariya kantu karamfashije cyane. Imana iguhe umugisha. Umukozi w'Imana Kwizera batubwiye ibintu byinshi binjyanisha ku kibazo ngiye kukubaza kugira ngo utugire inama. Ibyo byose reka tuvuge ngo umuntu arabyujuje akurikije zino nama n'izindi twagiriwe n'iby'ijambo ry'Imana ritubwira. Ubonye umuntu murakundanye, muremezanyije, mutangiye umushinga wo kubana, ariko ugiye mu rugo ababyeyi ugiye kubabwira ntimubyumve kimwe. Nk'umukristo ijambo ry'Imana riratubwira ngo wubahe so na nyoko kugira ngo uzarame. Kandi hari umuntu wakunze, uwo muntu murabyumva kimwe, ndetse urumva na Mwuka Wera guhameza ko uyu ni we. Hamwe no gutegereza, hamwe no kwihangana, hamwe no gukora biriya byose mwatubwiye, watugira nama ki? Wagira nama ki umuntu urimo kukumva yarageze kuri iyo level ariko ababyeyi bakanga ko mukumva ntabwo mubyumva kimwe, akumva ati ntabwo uriya tumushaka? Urakoze. Imana ibahe umugisha. Kenshi iyo mvuga ngo ndaguhera ku bintu bisanzwe mu bantu, buriya kimwe mu bintu twize muri COVID, muri iyo amezi tumaze, twabonye ibintu bibi byinshi. Abantu barahombye business, insengero zarafunze, ariko harimo amasomo meza twagiye twiga. Mu cyo twize, COVID yadusobanuriye neza ubukwe ubwo ari bwo. Ubukwe ntabwo ari reception, ubukwe ntabwo ari umuro babutashye. Ubukwe nubwo abantu babiri bagenda mu murenge, ari abantu babiri bagasinya bakajya muri reception 15 ubukwe bugataha. Kera twari dufite imitekerereze ko ubukwe ari biriya bindi biri inyuma. Ariko ubu nta muntu ugikinisha kuvuga ngo mama wacu atinjiye ntabwo ndi bujye kurahira. Ni bake babisigayeho. Kubera ikiri nuko igisobanuro cy'urugo, ijambo ryitwa akaramata mu Kigiriki ni ijambo ryitwa proskalao, ni hagati y'umugabo n'umugore ari babiri. Iyo muhuye mu buryo bwemejwe imbere y'Imana, mugahura nk'umugabo n'umugore, muba mubaye umubiri umwe, ni proskalao. Bavuga ko ari nko gufata umubiri ukawukeba hano n'urwembe, noneho umubiri ukongera ugafatana. So ni umugabo n'umugore. Ibyo rero umuryango ntabwo uri maho. So umuryango ntabwo uri muri iyo process ya proskalao. Nunge n'uwo tugiye kubana babiri, iyo niyo mariage. Mbanje guhera aho ngaho. Ariko nanone twaba dukoze ikosa tuvuze ngo imiryango nta kimaze muri iyo process. Kuko na ya nkuru imwe y'Aburahamu, imwe bavuga ubundi muri Bibiliya, n'ubu ngo bari deba nyinshi muri kino gihe. Ngwese ubundi ni ngombwa kujya mu rusengero. Kuri nge ni ngombwa. Ubwo wowe sinzi
ibyo ari byo. So baravuga ati hari n'ubundi ushatse wamagana pasiteri akagusanga mu nzu muri salo, cyane cyane no mu bintu bya covid muravuga ati ubu ntacyo bikimaze. Ariko ubundi igisobanuro cyabera ko yari imiryango. Umuryango rero ntabwo mu by'ukuri ariyo mariage. No, ababyeyi banjye n'ababyeyi b'umugore wanjye ntabwo ariyo mariage. Mariage proskalao ni ugura k'umugabo n'umugore byemewe imbere y'Imana. Niyo mpamvu bivuga ngo kurongorana kwera kubahwe na bose ni proskalao. Ariko imiryango ifite agaciro muri iyo process. Now ndashaka kuvuga ibintu ndahera kuri biri positive ngere kuri negative minota mikeya. Icya mbere, hari abantu birengagiza inama z'ababyeyi. Bakavuga ati amadayimoni arimo arabakoreramo ngo bararwanya ubukwe bwanjye. Ariko ikintu nize nta wamenya ese ibyo bavuga byaba ari ukuri. Ntabwo bivuga ngo barahindura igitekerezo cyawe, ariko najya ngo ngire inama umuntu wese ufite opposition y'ababyeyi ku mpande zombi, banza ushyiremo ka pause. Ntabwo mvuga ngo reka ukunda, ariko banza utareka ibintu ababyeyi bavuga byaba ari ukuri. Noneho wowe n'umwuka wera na bya bindi pasiteri avuze byo kurambagiza ufata icyemezo. Ariko gupinga ikintu cyose kivuye mu muryango w'iwanyu nabyo ni ikibazo cy'umwuka, kubera ko buriya twege nk'abantu bakijijwe ni ibisanzwe. Iyo ujya mu cyerekezo kimwe na Satani ntabwo murwana, ariko iyo munyurana byanze bikunze umanuka uzamuka murarwana. Niyo yaba ari intambara y'umwuka ntabwo yantera ubwoba ngo iwacu mbahindure amadayimoni, kandi n'ubundi nsanzwe niteguye ko niba ari iby'Imana Satani azabirwana. Rero wabwirwa n'iki ku inama bakubwira zitabarizo? Icyo nicyo kibazo cya mbere ngo twibaza. Icya kabiri, buriya iyo bigeze ku miryango hazamo n'ikibazo cy'abana muzabyara. Buriya nabanje guhera aho ndaza kurangiriza wenda hashimisha benshi, ariko buriya abana muzabyara ni agahinda kugira ngo ubyare abana badashobora gusura nyirakuru kubera ko mwakereye urwango. Rero ni byiza kugira ngo nanone dusabe Imana muri ibi bintu, nk'ukuntu Imana ikurwanira izindi ntambara, ibi nabyo Imana ibikurwanirire ku buryo abana bawe bizarenga we n'umugore wawe bakisanga kwa nyirakuru. Ikindi cya gatatu rero, hari ijambo rivuga ngo murwanye uruhande mubane n'abantu bose amahoro. Iwanyu bashobora kubuza uwo muzabana akora ko mudahuje ubwoko, kamwe ritoya nimushaka ubukwe bwanjye ntimuzabutahe, ariko njyewe nzamurongora ko naramwiyemeje naramukunze. Amategeko y'igihugu arabyemera. Ariko nanone wibahindura abanzi bawe. We nk'umukristo mu rwawe ruhande shaka ukuntu mwabana amahoro. Nagiye mbona abantu bagiye biyopoza ku mariage, nyuma y'imyaka ababyeyi bakagutugarukira. Kubera iki? Hari ijambo rivuga ngo mugire ingeso nziza hagati y'abapagani, ngo kugira ngo nubwo babasabye nk'abakora nabi bamware babuze icyo babarega. So buriya process y'ukuntu ukemura ikibazo cy'ukuntu imiryango yanyu yabiyopojeho, mariage bashobora kutaza ntibaze no mu gutwikurura, ariko wowe ukabikoresha mu buryo bwa evangelization. Ukavuga uti nta murumuna wanjye uzakora ubukwe ngo simbuburemo, kereka niba kinga inzu nzajya mboreza SMS ko twabyaye. Buriya intambara y'umwuka byo ni ibisanzwe, cyane cyane iyo ufite ababyeyi cyangwa mukomokamo mudahuje kwizera. Ni imyuka ibiri birwana. Ntabwo mvuga ko ababyeyi bacu bafite imyuka ngo batabyumva nabi, ariko ni ubwami bubiri burwana. Twebwe valeri duheraho duhitamo abo tuzabana ntabwo ari zo valeri bafite. Rimwe na rimwe hari igihe tujya gukonsulta archive zashaje. Iyo ugiye gusoma igitabo cyashaje, formule zitagikoreshwa, iyo uzishyize muri siyanse ntabwo zikora. Hari igihe ushobora kugisha inama umubyeyi wawe, ari ugasanga imitekerereze ye no mu bijyanye n'amateka y'Abanyarwanda uracyakomeretse. None se wako expectinga ko gukiye gisubizo, kuko valeri zawe uhitamo uwo muzabana sizo values zize. Ariko nubwo bimeze gutyo abakiri umubyeyi wawe. Rero nagira ngo gusa mbagire inama yuko mu by'ukuri nta kintu kimwe gishobora gutuma wivuguruza ibyo wizera. Ni ukuvuga ntihazagira ikintu na kimwe gituma ijambo minsi maze minsi numva rivuga ngo umuntu wese ushaka gushimwa n'abantu, ni ukuvuga ntugakore ibintu kugira ngo bagushime. Mariage ntabwo ari ikibazo cy'ababyeyi bawe. Mariage ni wowe n'umugabo wawe cyangwa n'umugore muzabana. Ni nabyo bisenya ingo nyuma iyo utangiye kujya kubagisha inama. Imwe mu bintu byanyubakiye urugo ubu ngubu ukuntu ababyeyi banjye bubaha umugore wanjye. Sinshobora kuvuga nabi umugore wanjye muri bashiki banjye, kuko iyo umuvuze nabi uba umubahaye. So no mu bintu byo gushaka rero wirinde
utazamubwira ngo ngusezeho kubera ko mama yabimbwiye, ese ubwo ni mubana azaguha ati subira usange mama wawe. So Imana ibamugisha, gusa aka kajambo tukazirikane mu rwacu ruhande, tubane bose n'amahoro kandi tugire ingeso nziza hagati y'abatizera, kugira ngo nubwo badusebya ngo twahisemo nabi, hari igihe bazadushakamo igisubizo bakavuga ati ariko mu bana bose nabyaye urugo rwa Bosco kamemu nibo banyitaho. Ariko ryaba ari ikosa rikomeye cyane nanone kwivuguruza mu byo wizera, ngo batiyahura ndaza gukora iki n'iki n'iki. Oya, ibyo byo hari ibirenga ibyo, kandi dufite Imana yumva gusenga. So ibikunaniye biha Imana, kandi ibyo udashoboye ubibwira Imana. Urugo ni urwawe n'umugore muzabana, ubwo muzabana, ntabwo ari urugo, ntabwo uzarongora abashiki bawe, ntabwo uzarongora barumuna bawe. So ndakwankuraje ukunda umugore muzabana, ukunda umugabo muzabana, ubaha ababyeyi bawe, ariko ntuzivuguruze ku ndangagaciro zawe bira wizeye kubera imiryango, ariko ntukereye urwango hagati yawe n'ababyeyi bawe, kuko bizagira ingaruka no ku bantu uzabyara. turagira ngo mu magambo makeya ubwire, hari urubyiruko rwinshi rudukurikiye, ururi mu mahema n'utari mu mahema. turagira ngo dusoza ugire ikintu kibabwira kuri simu twari dufite, kurambagiza cyangwa se courtship and dating, uri umukristo cyangwa se guhitamo neza mu rugendo. hanyuma mudusoreze. reka ducunguze uburyo umwete, turabashimira cyane. Reka ngire icyo mbabwira. Hariya muri Yesaya 54 ku murongo wa 2 haravuga ngo agura ikibanza cy'ihema ryawe. Sinzi impamvu hatavuga ngo agura ihema, hakavuga ngo agura ikibanza. Bivuga ngo ugomba d'abord kuba ufite iyerekwa ryo gushaka. Agura ikibanza cy'ihema ryawe. Bivuga ngo hari vision Imana yaguhaye, ni ihema ryawe. Ni ushobora kuryagura, ihema rishobora gupanuka, ushobora kugenda uryagura, ariko ukeneye ikibanza cyo kubasha kuriterekamo. Ni uburyo nawe ubasha kubyakira. Nagira ngo muri uyu mwanya turangiza, nagira ngo nsubire ku tuntu twagiye tuvuga. Hari ahantu twagiye tugaruka nshimangira cyane ku magambo bari bamaze kuvuga yo sinzi ukuntu nabivuga, yo kubasha kubana n'ababyeyi neza kandi nanone kubaha Imana mu buryo bwiza. Ikintu cyo kuba mentored cyangwa se ikintu cyo kubasha kurerwa, parenting, turacyayikomeje bene data. Hariya mu Bami ba kabiri, urwandiko rw'Abami wa 2:6 uhereye ku murongo wa 1, turabona abana b'abahanuzi. Bari abasore, ntabwo hagaragara umubare, ariko nyine bari babyirutse Pastorize. Hanyuma basanga umukozi w'Imana witwaga Elisa, baramubwira ngo turashaka kujya kuri Yorodani ngo tujye gutema ibiti, tubona aho kwibera, tubona aho gutura, cyangwa se tubone aho tubasha gutura natwe. Urumva ko bari bafite vision. Baranamuhaye icyifuzo, baramubwira ati dufite projet, aha hantu turi hakomeje kuba hato. Nagira ngo ngire abajene mbwira igihe cyo kwaguka ni iki ngiki. Agura ikibanza cy'ihema ryawe, aho uri hakomeje kuba hatoya, ariko ushobora kurota binini, Imana ikazaguha umuntu mubana kandi w'umugisha kandi w'ukuri, kandi Imana izabaha kugira ngo mubane neza. Hanyuma umwe muri bo, benshi ntabwo bavuze ikintu, ariko umwe muri bo, ngaruka ku kantu ko kurerwa no kuba mentored. Umwe muri bo yegera Elisa, kandi abandi ntabwo bari babitekereje. Arangije aramubwira ati ariko nubwo duhaye uruhusha, ko baramusabye kugenda, arangije arababwira ngo mugende. Yabahaye uruhusa. Rero ababyeyi rero babana ikintu cya permission. Iyo ugera mu mwuka n'abashumba kabisa bafatira, cyangwa se wenda none ababyeyi mu buryo bumwe. Ariko nagira ngo nkugire inama, Yesu arahari, he's guiding you, azakuyobora nk'uko Sylvia bivuze ngo tugire mwuka wera nk'inshuti. Elisa yabahaye uruhusa, aravuga ati rwose nimugende. Ariko umwe muri we yagize wisdom, umwe muri we yagize akantu Pastorize karenze ibyo abandi bari bafite. Aravuga ati reka nitwijyane tujyane nawe. Baragenda, bari batangiye jani nk'uko urushako nagwo ari urugendo. Hanyuma bageze imbere, bagenda bavuga ngo tujyane, ntabwo bari bazi impanuka bari bugire, ariko bageze kuri Yorodani, abantu batangiye gutema ibiti. Sinzi ukuntu umwe yatemye igiti ngo intorezo rero, sinzi ukuntu ngo yakutse. Burya mu rushako hari ukuntu umuntu agenda yumva mfite ubushobozi, narubatse inzu, mvuye Harvard, fiance wanjye tubishize hamwe, ibintu byose sava. Ariko impamvu dukeneye Yesu mu rugendo rwo kubaka nuko tutazi intorezo ziri imbere, igihe zizakukira nuko bizamera. Bageze kuri Yorodani ngo yarakutse. Buriya se haguyemo iki Pastori? Ntabwo haguyemo umuhini. Oya, haguyemo intorezo ubwayo, ariko umuhini ntabwo waguyemo. Hari ukuntu rero umuntu ajya mu rushako nta Kristo,
ukajya kubona ukabona rwose umuntu asigaranye umuhini ariko intorezo yaraguye. Ariko Imana ishimwe wa munyabwenge wajyanye nabo, turasaba ngo Imana ihagurutse abanyabwenge. Kandi ubwenge mvuga si ubwo mu ishuri, ni ukugira ngo dusabe Kristo ajyane natwe. Mwumva bigoye? Ntabwo bigoye kuvuga ati ngwino twende pamoya, ntabwo twakwijyana tutajyanye. Ariko ya ntorezi iguye, Elisa yarababajije ati ariko se iguye hehe? Barangije ngo barahamwereka, bahamweretse ngo irongera irazamuka irareremba. Si kuvuga ko urugo rukijijwe rudashobora kuzahura n'ibibazo, ariko uza ufite Elisa ariwe Kristo wawe, azakwereka aho intorezo yaguye, narangiza anategeke yongere irerembe, wongere uyifate bigende neza. Rero nagira ngo nshimire abakozi b'Imana bose turi kumwe, turabashimiye ko mwakomeje kubana natwe, dushimira namwe. Sinzi ko tuzongera kugira wenda umwanya uhagije, ariko ndibaza ko iyi topic Imana izadufashe kugira ngo dukomeze tuyagure, duhawe umugisha. Imana ibagirire neza. Murakoze cyane. Reka tugusabe usoza nanone usengere abajeni bategereje ariko bari mu ihema, basabire kugira ngo Data mu izina rya Yesu Kristo, turagusaba ngo ugendane natwe, ubane natwe. Aburahamu na Sara bavuye muri Uri y'Abakarudaya, nta kintu bari bafite. Ntabwo dusoma ngo bari bafite utubati cyangwa se bari bafite kamyoneti yuzuyemo intebe n'ibintu batwaye, ariko bahagurutse mu kwizera. Muri Genèse 12 bahaguruka kubera ijwi rirabatwara, ijwi rirabakomeza, ijwi ribageza mu masezerano, ijwi rigenda ribacisha ahantu hatandukanye. Rya jwi ribagira ababyeyi badasanzwe, rya jwi bumvise ribanyuza ahantu hatandukanye kandi barahanyura barahakomerera. Nsengeye Mwami urubyiruko, nsengeye abantu Mana bafite ibyifuzo byo kubasha kubana, reka ubane nabo, uvugane nabo, ugendane nabo. Kandi nk'uko wabwiye Aburahamu ngo nzakugira ishanga rikomeye, nzakugira se w'amahanga, nzakugira umuntu udasanzwe. Reka nabo Mwami Imana ukomeze kubw'icyo bumva, kubw'ijwi ryawe mu buzima bwabo, bazabe Mana. Ubarinde ibitotsi byo mu gihe cya nyuma. Aburahamu yageze igihe arasinzira ku gicaniro, ibyo bituma ubwoko bwawe na generation zakurikiye zimara imyaka 400 irenze bari hanze kubera ko hari ibitotsi byinjiye. Ndasaba kugira ngo Mana ukomeze kubagira neza, ukomeze kubitaho, buri kintu cyose umushinga wabo kubasha kubana bagendane nawe. Urakoze kuri byose, urakoze se w'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.